kanavugwa ko ngo rurarugo rwasenywe n'umunyamakuru mugenzi wa Vitale umunyamakuru baranamuvuga bakavuga ngo nzabunishye Brazil Brazil rero ariko uko mbona Brazil twakomeza Brazil angafite ikibazo gikomeye Brazil nawe baramubeshyera Brazil ikintu cyajemo buririyemo y'amagambo Brazil Brazil agira ate yifuza ko Vitale yajya gucyura umugore we yabyifuzaga nkande nkuko twese turimo turabyifuza yabibwiye nde yabibwiye nde yabibwiye jewe wo yabwiye wowe no sawe Vitale umva nkubwire Brazil yarambiye ngo naramubajije nari nabonye ikigano ku isaro TV kwa Elise yego kivuga ngo iki cyavuga kuri kandi cyatambukijwe numvaga ijwi ari baraka wowe kandi uze uri kamarura amahano wa mwana cyavuga ngo iki cyo kiganyo mbo isaro TV yego cyavugaga ko urugo rwa Vitale rwasenyutse kikaza n'abanyamakuru bashobora kuba bararushenye oya ikigano cyo ninge wagikoze reka ngo sobanure ikigano ukuntu kimeze yego Brazil bazabura iki kintu nabonye abantu benshi baramwanga Diane Brazil yambwiye ko Vitale yisenyira bukwe umurozi nawe magambo warayumvise narayumvise icyo kintu Diane yaba yarakibabwiye none se Brazil yabimenya ate ninda bimubwiye yabikuye ni musaza w'umukobwa ni nyirarume urumva narimbajije nk'umuntu wese oya Brazil yabimenya ate ni musaza w'umukobwa ni nyirarume ni se wabo yabimenya ate kuburyo ari ujya gutangaza ayo makuru mu muryango nyakubaha Brazil asengera mu gatenga nta nyakubaha si president ndakubajije abimenya Ghana Brazil nta nyakubaha Ghana yirabwe urayemera eh nta Ghana ntabwa Ghana se abanyobora ndakubajije we yabimenya ate oya ndakubajije yabimenya ate urukumva ajya gutangaza amakuru y'umuryango w'abandi nkande wowe arabizi iki kintu cyakugezaho ntikikurara mu kanwa yabikubwiye ate uburyo akunyuza inkuru ya gutangaza urukumva yabikubwiye ate katari umunyamuryango wo kwa Diane yamenye yinjiriye urwo rugo banza wumve jewe nahamagaye Brazil amaze kubona amafoto yacicikanye yego kuri we yego ko yashenye urugo rwa Vitale yego na Diane muhamagara ari kuwa gatatu ku itariki ya mbere yego ntiyayifata yarari mu kazi kubuke ku cyumweru tariki ebyiri zuko kwa karindwi nari nagiye kubwiriza kuruhuka nibwo yampamagaye ambwira ko yarari mu kazi kenshi telefone yari yajugunya hano ndabaza nti jewe nshaka kugira ngo aze ku bintu ndimo ndabona bikuvugwaho nibiki biriya bintu bivuga ko washenye urugo rwa Vitale nibiki bivuga bikomoka he ko bivugwa ko ushobora kubukina mu kibuga Vitale yakinagamo umupira we bimeze bite ati n'ukuri ku Imana pastor barambeshya yego urabyumva neza yego ndabaza none se wowe nk'umunyamakuru wa gospel urumwade pere usengera mu gatenga Vitale asengera mu gatenga abadamu banyu mwese ni abanyagatenga wowe niki wafasha kugira ngo urugo rwa Vitale rusubirane yego arambwira giye pastor nahamagaye Vitale ntiyanyitabye namwandikiye kuri WhatsApp ngo mu hosting kugira ngo ame audience twicare tuganire ariko kandi nagira uruhare nari kugira uruhare mu gatenga baranyumva abayobozi baho turakorana rwose nari kugira nari kumwe mu bafite uruhare rwatumwe rwa Vitale rusubira ku murongo umva nkubwire ariko Vitale ntiyampaye audience umva nkubwire amakosa Brazil yakoze nari sugurumba Brazil atarakoza akazi keza ntagara akazi keza ubwo yakoze akazi gatuma ashimangira ibyo bari kuvuga nimba bavuga ngo Brazil yashanye urugo rwa Vitale akabatekereza ngo ashaka kubunga ariko ibinyuza mu bashumba akavuga ati ndumva bimeze gutya ikosa yakoze ntago ari gutekereza ko yunga urugo rwa Diane yihamagariye Vitale kuko Vitale aragira ati ni abantu baragira bati kuba uriya yarari inshuti no kwa abantu niko babivuga biri ku mihanda turabivuga baragira bati yaba inshuti na Vitale kubera umugore kugira ngo bazaje bahura ntihagire icyo bitekerezwaho cyane azika ari inshuti y'umuryango noneho nkwibariza kandi kabazo rero we nk'umuntu babivuzeho gutyo buretse baraka ntibagirwa wavuze ko wabonanye n'umugore wa Vitale yego nubwo ikiganiro utagishyizeho yego mutakuranye ikiganiro niki cyatumye Vitale amwambura iyo telefone kuko wavuze yuko yakubwiye ko Vitale yamwambuye telefone mukumwambura telefone yamwambuye kumwambura telefone utaranakubaza Vitale yishwe n'ibintu dukurikirana baratubera bacamanza Vitale yishwe n'ibintu bibiri niba byarabayeho yishwe n'umuntu wamubwiye ko kwa sebuke bamwanga icyo ni cyambere icyakabiri amabwire yishwe n'umuntu wamubwiye ko kwa sebuke bamwanga icyakabiri yicwa n'umuntu wamubwiye ko
Prezire yinjira urugo rwe. Umuntu amubwiye ibyo bintu niwe uwasenyeye Vital. Okay, baba baraziranye. Use Isa ntiyashingiriye mu gatera mu gatenga cyo batavuze ko Isa umurongorera umugore. Isa? Eh, amavuta TV. Karinje abo? Eh. Impamvu Karinje abo nta kigano yakoranye na Vital. Hari kigano se Karinje abo yakoranye. Ngo karakano mwagaruye ngo fite ngo umugore ngo mwiza. Urumba. Ariko ndamwe gusa uko byagenda kose. Icyo nemera cyo singiye gushinja umuntu uko byakozwe ntanduri ivugira gusa ku musozi. Bishobora kuba hari aho byaturutse urukumva nk'uko dushobora kuvuga ibi byose twakumva impamvu yateye bira byose tukaba twatungurwa. Tukaba turi guhakana ibyabayeho cyangwa tukaba turi kwemeza ibitarabayeho. Ikigomba kubaho ni iki ngiki? None se. Eh. Twese tumwe turifuza ku rugo rwa Vital rwasubirana. Nokuri. Siko tubyifuza. Ni rutsubirana ariko nibice Brazil yifuje ku rugo rwa Vital rwasubirana. Ariko arabyifuza Brazil ni se wa Diane, ni se wa Vital. Ariko no umukristo wo mu gatare. Nabyifuza atanga igitekerezo kuri se wa Diane. Nose Brazil ajya guhamagara Vital. Brazil ahamagara Vital, Vital yakuye kwa Brazil. Use none se Vital ajya gushaka Diane ko numva ngo yavuze ngarashaka umugore umeze nk'uwa Brazil. Umeze nk'uwa ubwo nawe yaba afite ubwenge butameze neza. Umeze ukuntu nta muntu usa nundi. Nyine nta muntu usa nundi. Ushaka umugore nk'uwa sibyo ko muramubeshyera. Abaye yarabivuze urukumva na. Urumva nibyo abantu bavuga. Nibyo abantu bavuga abo ngabo bihorere. Ariko abaye yarabivuze nawe yari izo ngaruka ari guhura nazo. Ariko umugore yashatse atameze nk'uwa Brazil. Ariko se bayu hari? Nawo. Abantu bashaka bajye bicaje kuvuga abantu kuko uyu munsi uvuga umuntu ejo bakavuga ibyawe bakavuga. Ariko bajye bitwarika ni nkaba bandi bamaze iminsi bambwira ngo se ngo wampaye ngo amashusho ngo ya Brazil ngo yambaye ubusa. Wowe kuri umusazi unyaka amashusho ya Brazil yambaye ubusa ni njye umwoza ni njye umukarabya muri douche. Umuntu wese yanditse ariga basaze ngo waduhaye ngo amafoto ya Brazil ngo yambaye ubusa. Noma abantu nge baransekeje. Ariko ari umujyana muri douche. Ubundi akababwire abo bayagusabamo bo ntiyinze ubwabo. Ndabizi se nima ari umujyana muri douche bagiye bire buko basa. Nima ari umujyana muri douche nima ari umujyana hehe nge abantu barasaze. Atuwa mbaye video ngo ya president yambaye ubusa. Nima nyifite se. Nena yifite icyo nagira abana inama ni kimwe. Ni video yifite amakuru nange ndayafite kuyifite. Ni ndo yaguhaye ko nyafi nyifite. Aha byihorera. Nese president yambaye ubusa ku gasozi n'umusazi. None se. Eh. Ahubwo abo bashaka iyo foto yambaye ubusa. Hoya ndi kukubaza ndayifite urabizi. Yes no gana na president ngo nabonye foto yambaye ubusa. Wowe uvuga ko nyifite. Na makuru nakiriye ku muhanda. Umuntu wayaguha uzamubwiye ko ari umusazi. Muntu wabimbwiye ngo uri umusazi. Yego. Musubiremo ko ari umusazi abyumve. Muntu wabimbwiye. Yewe navuze ni ukumva abantu ukuntu bagira. Navuze ngo abantu mujya kuri social media. Mugahurirayo n'abagore cyangwa n'abagabo akakwaka amafoto yawe yo kwishimisha cyangwa video yawe ari kwishimisha ya wambaye ubusa nimba ufite ubwenge buzima ntuzajye ubitanga kuko urabimuhaye yo mushwanye arabitugarurira nyine ni bya bindi umunyarwanda yavuze uwo mutagendanye ntiyabara kugenda buke cyangwa ugenda kwihuta uwo mutasagiye ntiyamenya kuzi kurya cyane cyangwa urya njyewe umugore uzamu amafaranga wa diaspora ntazanya ku bwambure bwanjye ukayanga sinzabanyariye rwose none se ufite ukeneye fiances ukeneye fiances maze kize nkeneye umuntu wimpa amafaranga none se kuvuze ngo umugore uzagusaba amafaranga ntazagire uzaba amafaranga hari abakeneye kwisimisha kwishimisha eh babyita kwisimisha eh kwisimisha oya ino umuntu ushobora kuvuga ati nkeneye umusore mfasha eh none nange rero niba ari ibyo nange wafashe uko uratari gutanga ubwambure oya cyazi reka nizere ko gahunda zimeze neza nizere kandi ko mukomeye cyane muri amahoro mushima imana wowe utameze neza ihangane kandi ukomere gusa none usenge kugira ngo ubashe gukomerera mu bihe urimo nibyo isi bavuga ko ari umukara n'umweru rimwe na rimwe hari igihe ugera mu mukara ajya urindira n'umweru ariko umukara ubashe kutegerezamo wihanganye unasenga kugira ngo bigende neza isi no ubuzima n'uruziga kuko rwikaraga rujya ahandi hantu hatandukanye narwo rutazi natwe ubuzima budutwara mu buryo tutazi aho uri none ntago uzi ko ariho uzaburi ejo numunsi ushobora kuba urwaye ejo bikazaba wakize ushobora kuba ufite ubuzima buzima ejo ukazaba uri mu batari bazima cyangwa se ubuzima bwawe bukaba bwazimiye no gusenga ugakomera mu bihe urimo ukanihangana kuri screen zacu turi kumwe na Pastor Claude niwe tugiye kuganira kuri uyu munsi nifuje ko tuganira kubwa impamvu nyinshi zitandukanye gatunze tumwakire Pastor muraho neza Albert murakomeye
Nukuri turashima Imana. Murashima Nyagasani. Yego. Imana ishimwe cyane. Amen. First of all, congratulations. Thank you. Kuvuka bwaba nubwa mbere ngeza aha. Sekazuba araguhamagaye. Sekazuba bumwihoreye turi mu kiganiro ndamusuhuje cyane Imana mu mumugisha nawe yari imitswe harya. Eh yari imitswe mu itoro ryitwa Bethlehem Nako Church. Ya Bishop Mugisha Foste Nyamirambo. Yego, Imana mu mumugisha kandi. Ako Sekazuba yimitswe branch nyine ngo musanze niba zaba Bethlehem niba zabundi simbese ariko igikuru yari imitswe Imana imushyigikire Imana mwamavuta Imana mugire umukozi w'Imana nyawe nitozamubone muri babandi yego ikote ryiza namba ikote ryiza mu ifoto yego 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 namba neza na Diane ndamubonye Diane uwe ari ni Diane uwe Diane so uwe fiance wawe hariya ni Diane Ushaka makuru nyagwese ushaka iki? Eh Diane n'umugore wa Vitali. Eh okay. Urukoshingira umugore wa Vitali gute. Kuri byari narimbonye ifoto yawe. Yego na. N'umwana mwiza cyane muhagararanye. Eh. Hanyuma nari ntekereje ko ariko yitwa ariko sorry. Inde warutekereje ko ariko yitwa? Fiance wanjye. Eh fiance wawe. Ushaka. Bona kuri ko mu banyamakuru. Oyo byihore reka dukore. Navuze ko umunyamakuru yaje byihore. Ufite abagore beza. Usibye kubona avuze mu mwe we nta wakifite. Umugore mwiza rega ntaga ari ubwiza mubona. Sura siyo roho. Yego. Aha. Ndivuze umuntu ngo ufite umugore mwiza hari igihe umukomeretsa bitewe nuko azi ko ari mubi. Aha. Yego. Bitese baraka. Ni byiza ndashima Imana nawe nizere kumeze neza kandi. Meze neza ndu mugabo ndubatse ahubwo kutanywa cyayi none ngo bigaragare ko utazongera kuri mu bantu basenze sengesho baharaniye ko ngira urugo kandi reka ngushimira. Kandi reka twizere ko tutazabona ubundi bundi Imana izabikurinde. Ibyo ngusabiye mwororo. Urakoze cyane. Imana izakurinde ayo manza aganya rwose Satani ntazakuriganye. Amen. Kera yuko umugore bura wa mbere ngo yitwa wa mbere abandi unabari wa kabiri rero buriya ibintu byose Nyarwanda yaravuze ngo haba guhirwa ntihaba guhinga yego haba guhirwa ntihaba guhinga kandi bura nta ikintu nabonye sorry ikintu nabonye abantu mwese bumbwire ngo kira ikintu nabonye zipata tutarakomeza ikintu nabonye yego nta muhanga wo kubaka urugo cyakora haba umunyabwenge wo kubaka urugo Uzabintu ikintu nabonye nasangiza nk'abantu. Abantu benshi bafashe ikintu cyitwa ubuhanga bakijyana mu rugo bagisombesha ubwenge kandi buri mu rugo n'ubwenge ntagara ubuhanga. Ubwenge n'ubuhanga ni ibintu bitandukanye. Urashobora kuba umuhanga mu gukora ikintu ariko ubwenge bwo yego ni ikindi kindi. Ye ndabona Madame Pasteur anzaniye umugati. Yego murakoze cyane. Ndabona ntajemo. Ya ntajemo rwose. Kugira ngo numve ko mwanya kirensigaje kurya inyama. Nazo azidya numva mu kiganiro. Yego murakoze cyane. Asante. Nubugari. Eh nubugari. Eh ari gana mbanaje kuku. Uyu mushini ku bugari ndabizi. Gusuzanye byibushi gute. Aba itagaza yavuze abagabo babashe. Yavuze ngo. Yavuze ngo itse. Nawe nyi kwizera TV yavuze abagabo babashe. Ngo nubwo bigira ngo umuntu arahendahenda ngagahendahenda ngagahendahenda ngo ariko bakagiraho bakababeza. Mbese yavuze ko ari babi. Yavuze ko ari babi bisaba kubahendahenda. Eh nyine iyo henda buke buke kwi utwaza mukemo umuntu wese baramuhendahenda ntago bisaba umushi n'umugore baramuhendahenda umva nkubwiye pastor sibyo bayavuza atyo umugabo umushi reka nkubwire uriya ni umugore w'umuhanuzi kazi yego ariko kuba umuhanuzi mana mu izina rya Yesu sengi ya Robert tutudayimori tumimo fire dutuma atuka umugore w'umuhanuzi oya nwese kuvuga reka nkubwire pastor rega buriya nuko hari ibintu abantu bishyizemo umuntu wese utitaye ku gacavuka buriya ni mwiza ni namubi umunyamerika umwongereza umunyaburayi umunyarwanda umunyakenya umuntu wese utitaye ku gacavuka ni mwiza ni namubi ibindi byose mugenda mutekereza ni ibyashyizweho n'abantu n'intekerezo zanyu ariko umuntu we aremwe mu bice bibiri aremwe mu gice cy'ubwiza akaremwa no mu gice cy'ububi urukumva ubura nshobora kukwereka igice cyanjye cy'ububi nubwo nta gitindamo ariko sinavuga ko ntagifite nuzakubwira ko adafite igice cy'ububi azaba kubeshye kuko twese muri rusange nuzajya wumva umuntu ujya wumva umuntu umubi ujya wumva ikibi kumva umuntu ujya wumva ikibi n'ikiza nicyo gisobanuro cy'umuntu basanyuma rero tuguhaye ikaze
murakoze cyane ntago mba mututse ubwo mba mvuze ibyo yavuze ko atari ibyo aba yavuze amafoti nako uvuga ngo uvuga akubabarira ambabarira nakoze iki mutukanye ntago ntago nokanye ntago nokanye kuba nuko aba yavuze ibintu mu gatebo kamwe muri rusange niba afite umugabo w'umushi akaba yamugendeye atyo ntago bose abagabo bose abagabo bareme ni nabi mukuru ni nabi mukuru eh muhanuzi mukuru turagusuhuje Arubere n'umwana wanyu ibyo yavuga byose mubifate gutyo n'umwana n'aravuga n'umwana ariko ndi nabo kuza kuri kamera nyine avuga ibyo byumva ariko nanye ngo bakuvuga ho ndyumva anyway ariko naba n'urugo rwose nemera rubanye neza bwabanje gutikurana n'urugo rw'urugero rwiza haje mubabaje kugira gute habanje gukubita amakofe baza kurwana nawe uri mama bitangaza niba ahera nyine abwira abagore ati mwagize ubwenge mugafata abagore neza abagabo barakubitana Niko yavuze ariko barakubitana barakubitana neza kurangira nyine Imana igaruye umwe mu rugo rwabo ni byiza ariko mama bitangaza rero ni yanataga nimuguru mu badamu cyangwa mu bashakanye buriya bacubanga ni mu kinyarwanda ngo utaribwa ntamenya kurinda ya papa bitangaza rero buriya ni umuntu ruya ni urugo twese tuzi batanze ubuhamya ko bari babayeho abanaga umugore na mugabo ariko nyuma yaho Imana bagasenga Imana hamwe no gusenga Imana baravuga bati divorce shitani kwa jina la Yesu biza kugenda neza reka dushimire urugo rwana bimuku papa bitangaza na mama bitangaza muhabwa umugisha ndeko ibyo yavuga bindi ntakemeranya nawe by'amakosa abayivuzanye ariko nemera n'utukika nemera ku rugo rwabo ruri mu rugo rw'intangarugero nkurikije ibyo baciyemo kiragutya rero none uriya mugore rero ni ntitaye ku bindi yavuze uriya mugore nkurikije ibyo banyuzemo ni intwari nabi muku hanyuma pasteur ari salutio ari umunyamakuru umwe atangiye gukorana ibiganiro kera cyane ashize ariko zikuri kwa pasteur ntitunasenga ntidusenga turasenga hajye ibintu byose ntabwo babisengera oya jewe rero ibintu byose ntibabisengera rwose Bana utuyobore mbagiranga imana tuyobore muri iki kiganiro ubwo iki kiganiro ndabona uje nk'iyagatera iki kiganiro n'abagabo utangiye kumbaza ndumva ibazo utangiye kumbaza bisaba kubisenga iki kiganiro tukigire mu mutima buse ibintu byose ntabwo babisengera ahubwo tukigire mu mutima okay yego abantu bose bageze umutima bakumva ko ari abantu bajya bakora ibikwiye sawa ariko abenshi twabuze imitima Mana sengeye iki kiganiro mu izina rya Yesu sengeye niyo saba Arubeli Baraka TV bitewe n'uburyo mbara barakaje mana umukure mu mutima ukomeye umushyire mu mutima woroshye kandi nibibazo afite byose bisubizwe nawe uri imana nzima dusengeye umuntu wese wo kuri Baraka TV mu izina rya Yesu Kristo amena amena basi nandi kukubaza ni ari umunyamakuru mu mazi mise mu kwana ibiganiro imyaka ya gusaga 3-2 gutyo maybe kishize umuki umunyamakuru witwa Vitali Vitali nta myaka nta Ntemboro TV uko byagenda kose imyaka 2 cyangwa 3 irashize nawe twakoranye byinshi wanyuze mu binyamakuru bitanu natangaza we bonanye ningerwaho uzakubaza Rubel kuzambaje sabe wa Isimbi TV se ntumbaze Chita Magic ntumbaze urugendo TV ntumbaze urugendo nurayi nibagerwaho nzabakora ntumbaze yobokamana ntumbaze isezerano aho hose narahanyuze nibagerwaho ntumbaze gasaro TV aho hose narahanyuze nibagerwaho nzabakubaza kucyumbajije Vitali nibagerwaho nzabakubaza kucyumbajije nyine Vitali ngo tumaranye imyaka 2-3 ntayo tumaranye yego Vitali mpamvu mukubajije uri muko nicyo cyamba kuri nibwo iyo myaka kitayimaze 3 kirayimaze simbizi habishyira naho yatangiye yitwa Blessing Studio za kuhinduka Impemburo TV ariko ejo bundi yagize atya wewe watangiye witwa nde Baraka TV cyangwa watangiye witwa Big Town nyuma uza ya nangeza neta cyane yange guri Natangiye uri Big Town nyuma uza kubona abaye Baraka TV ntabwo natangiye ndi Big Town ariko ni utukuzi ubwo na Vitara ashobora kuba yarakoze kuri Blessing Studio niba ari Blessing Studio wowe nakoraga kuri Big Town ariko atari yanjye okay kuva najya kuri Baraka rero Vitara we Blessing Studio yari ye ubwo ninduka Baraka bande impemburo thank you naho urukunzana byashize ngo urakoze kumpugura Big Town isa nebe urakoze kunyibutsa Ngetawo nurumva ariko ko mburubura mukanye dushitani twije ngaro dushitani nyine ni uko abantu bamwe mukiye ni mu kiganiro mitano banacyo imana yangijije Baraka muri iki kiganiro
kobura fi aziruka gitiku rero kongaya ngo uko munyibutsaho naho zero ukumva ukumva ahantu wagiriye ibihe byiza iyo bakwibukije nta kibazo nko ibihe bibi nta muntu ushaka kubyebuka rwose ariko bituma buriya nabyo haba bisomo haba mwisomo buriya mu bihe bibi unyuramo birakwigisha yego buriya naho hari ikigisho wakuyeyo ushaka kamusi nzicara kuri kamera navuga imikorere yanjye ariko ntago nabivuga nambaye umusazi oya uzabireke ahugeze ni heza kandi mwajya heza uzakomera urumutsinzi urumusore mwiza uzagira urugo rwiza uzubaka inzu nziza mu mujyi wa Kigali uzagenda mu modoka yawe yanditseho niyo saba Ruberi iza na Baraka TV uzagira ni modoka yanditseho Baraka TV akazi y'abanyamakuru bandi uzagira ikigo gikomeye uzagira umugisha mu rugo uzagira umugisha mu rubyaro uzagira umugisha mu gihugu cy'u Rwanda n'isi yose muri rusange amavuro y'ubutote eh pastor rero ni nkomeje kuri Vitali bitandukanye n'umugore ariko hari hashize nje mbimenya hashize amezi agera muri atatu mbimenye ariko byamenyekanye jo bundi neza yego maze gutandukana rero ibintu birasakara bijya mu bitangaza makuru ikene biki ibintu nk'ibyo we isenyeka rya ruriga waribonye uti naribonye naribonye cyangwa narimenye ryari waribonye waryakiriye uti naryakiriye nabi gute nibo wa mbere warumvise batandukanye nange nari naratandukanye yego ryakire na bute rero icyambere urugo rwasenyutse nta mezi atandatu yari bwashire yego yashira gatandatu ari gatandatu atarashira uko byumva kabiri baracyara abana yego bari bishimiye kubaka urugo rwabo ari umusore yafashe ya mbere yitegereza umukobwa aramushima aramubenguka maze kumubenguka biba ngombwa akamugeza ikifuzo kiwe nkuko twabyumvise n'umwana Diane umukobwa wa mudama Vitali yabivuze yavuga ko yarasanzwe afite undi mufiance yego so urumva bigeraho Diane yanga akandi wa mufiance wundi komezanya na Vitali akomezanya na Vitali kandi yari yahakanye Vitali amubwira ati Vitali mfite undi muntu mfite undi muntu kugeza ubwo Vitali avuze atari ko tubishuti basi mudamu mukobwa ati nta kibazo rero buriya uko bisa kose mu muzinga bitewe bitebuke havamo inzuki havamo ubuki urumva rero muri Diane haje kuvamo urukundo rujya kwa Vitali Vitali nkuko yabyifuzaga na mbere hose Diane aramubenguka aramukunda maze kumukunda bageraho bafata itariki y'ubukwe uko nabyumvise hanyuma hazamo icyo bita ifatarembo ubwo ryarajemo na negotiation nyinshi ariko aho twumvise biravugwa uko tugenda tubyumva twumvisemo ko habayemo ibibazo bitandukanye hagati ya Vitali na Sebu no kwa Sebukwe kutumvikana ku cyitwa inkwano yego icya kabiri nyuma yaho Diane we tukumva ko inkwano yayivuganye na Vitali ko ise atinjiye mu bintu by'inkwano ahubwo ko se amaze kumva amatariki ya Vitali y'ubukwe yifuje ko basuri ku bukwe kugira ngo aho yarategereje support abe ya supporting abana bakorera ubukwe bwiza gahunda kuno nayimenye Vitali we nkubwira iwabo mukobwa yabwiye ati buno bukwe umenye ko ari business ubucuruzi ati buno mukobwa bigomba kuba meze neza nifuza ko ubukwe bwazabera kuri romantique kandi kuri romantique kwa Robert yego kandi kuri romantique ni mu muzishyura iki sare ubukwe buzaberamo abazishyura sare ni bande iwabo mukobwa yakoya ngahe simbizi reka mbanze nkubwiye ikintu gahunda zimeze nuko abo mukobwa baramubwira bati nimba ari uko gahunda zimeze bacuma ubukwe bwera mu kwa 12 njewe nimba nta buryo ndi kubona nzagurisha igipangu cyanje ari se umukobwa ubivuga ubundi rero nimara kukigurisha ngura handi hamake kuko aho batuye harahagije kuburyo baha amafaranga menshi ubundi mbakora ubukwe bwiza ushaka nimba koko ubukwe bwa ari business icyo ntamenye ubukwe bwari kuba business gute iryo jambo ryo naryumvisemo
hanyuma rero wabo umukobwa yego nduvuga byinshi ndibagirwa bibwe ngo tubwire tubwire uragira uti Vitali yasabye yuko ubukwe bubera kuri romantique ku gisozi kandi jaride cyangwa se ahabera ubukwe akishyurwa niwo umukobwa icyo twakwibaza ni iki ngiki romantique akodeshwa miliyoni 3 yego kandi Diane yagaragaje ko Vitali yakoye miliyoni 1 y'u Rwanda yego eske ibi bintu Vitali yabivuze koko ko mu rubanza habi bimenyetso mu rubanza ntabwo havuga ngo ntiyakora ndavuze ntiyakora urimi rwiza hakora ibimenyetso byanditse cyangwa batanga buhamya babibonye bari bahari nibo bemeza icyo kintu n'amakuru nakuye mu basaza bari baraho reka bagiye mbaze nkubwire yego ntabwo Vitali yatinyuka ngasare kwakorera ubukwe muri romantique kanda ngo asabire muri romantique romantique ikodeshwa miliyoni 3 Vitali yakoye miliyoni icyo kintu n'igishoboka oya wikumva ko kidashoboka ahubwo turebe niba cyari cyo cyose kuba ko kidashoboka ntabwo byakunda ntabwo akwa miliyoni 1 y'u Rwanda muri wangize wifuze gukora ubukwe muri sare ya miliyoni 3 kandi utanatanze zitanzwe kwa sobukwe kereka ahubwo habayeho negotiation yego aka negosia no kwa sebukwe bakavugana bati rero Vitali akaba yavuga ati rero ndakwa miliyoni 1 ndakwa miliyoni 1 y'u Rwanda ariko ndifuza kubukwe tubukorera ahantu heza hasobanutse yego ndajya gukodesha sare ya romantique ku gisozi mu gusaba hazitwe kari iwanyu mu gitondo nimugoroba noneho tuhagaruke natwe hitwa ko urugwakana ibyo ngibyo ushingiye kuki impamvu rombi impamvu bihakana icyo shingiyeho ni iki ngiki ntabwo ushobora gukwa miliyoni 1 y'u Rwanda ngo nurangize usabe kuzase uzasabira muri ahantu ha miliyoni 3 zinageretseho na za decoration zitaraza n'ibiki byose bishobora no guhagara muri miliyoni 5 biravugwa kwa miliyoni 1 muri iyo biravugwa rero ababivuga bose nabatesha mutwe oya ushingiye kuki pastor ubyumva se ubyumva seko numva wajyango ni mu bantu Vitali yatumye oya none se watumwe no kwa gakumba watumwe ni wabaga watumwe ni wabagiye gukusanya amakuru amakuru mfite rero sasa yego atari hivumbi yego ikiganiro amakuru mfite Isaka Rinjya bwo yakoze ikiganiro yicaranye na Baraka TV ari wese wari uhari wowe amakuru mfite ando nzamuye ibiganza reka baburi yankubwire ikintu bita iperereza urakiza ariko nago nyiza iperereza naye makuru yawe vama iperereza ntago ngiye na kiga ntago bakoze kiga wowe ntago wagishizeho oya ntago nari imari amakuru mfite yego umuntu yagwa rero yagwa nabi amakuru mfite n'ubu tunavugana yego Isaka Rinjya bashobora kudasubiza episode ya 2 ya 3 kuko bimeze bite se wowe wowe jumenye ko baca umugani inyoni zinyoni inyoni zigina abarinzi bagizindi wari mu barinzi juste yarababwiye amagambo atatu nuko butayumvise abantu bakaba bafata ngo ni bya juste ni bya juste yaravuze ibintu bitatu yaravuze ati urero sasa arabitegura kujya mu kibuga yego hari ndabakinnyi bamaze kwataka ikibuga hari ndorerezi so mvuze iki rero wari gukina uri gukina he uri gukina mu yekipe wari gukina mu yekipe ngira ikipe uri gukinamo ni iyihe wowe niho ndakira muri ikipe y'ijuru kuko ekipe y'ijuru turifuza ko rwa Vitali rwongera rugasubirana eh je ndi hari na ekipe jeste atavuze yego hari ikipe y'abanyamasengesho yego wowe niyo urimo niyo ndimo niyo urimo akurube wabaye umwana serikali kumeze nka kadogo eh akantu ro kamarido rero wakumvise iki ariko wanyuzwe kubya romantike ntago nanyuzwe kandi kukubwira ngende kukubwira nakubwira ngo nakusanyije amakuru urupyakana ushingiye ku ibyo ngibyo ntago urabaza umusore uzamubaze umve ko ariko bimeze na nyuma akantu ko kuvanga ngo ubukwe bwange zaba ari business none se arube ubukwe wa business baza wumvise yego nuko urubukwe wowe ntago tuzabona kuri YouTube kuri YouTube muzabona aho kugira gute se kuri YouTube bazajya ubukwe bwange gukora iki okay noneho rero yego Zaburi nshya yakoze business yakoze ubukwe ubukwe buzana na business buzana na views oya yabye Vitali nawe yakoze ubukwe views ubukwe buzana views aba star bagite yakoze ubukwe nyuma yaho hazaho views izo tutabonye ni za Sabe ni za Nacita nyuma twarabibonye ndabari nabari nabandi ba star ikiranga umustare ni ubukwe bukazana na bukazana na bukazana n'ubucuruzi bwa Knowless barabubonye
nyine urumva ibitekerezo byawe sibyo by'abandi urusha anje Kagame ku mustari warabubonye kandi reka nkubwire ugusebya reka nkubwire buri ya Ruberi ugusebya aba bacumuga ari mu cyarwanda ngababura nari babirumwa bayigiza nkana yego umugore Vitali ashobora ko yaravuze ngo Vitali yavuze ngo ni business kugira ngo ntarindi jambo rindi yari kubona vuga yafata Vitali n'sibyo byavuga n'ese business none se business nacyo niba yari business niba yari business nawe yabaye business yaramugaburiye yaramutunze n'ese ubucuruzi bwabo bose Idembro TV ni ya Vitali kandi icyo gihe muri yo business views niba zarinjiye Diane yarariye Alikindi se nakubwira Tasa ndiko nano hano fite makantu kikize uko cyitwe yavuze ati abantu yo kara abashuti banje nano nari kuryamwa amafaranga nari kuryamwa amafaranga nkagira ikipe nkinira nabona nawe rero ushaka uri mu ikipe yaje nyo mwijuru uri mu ikipe byiri uri mu yo mwijuru ushaka wa nindu rimwe beka kugize ukuri yego niba hari umuntu uta ndi imbere y'Imana ishobora byose ndi imbere y'Imana ishobora byose nk'umukristo jewe niyo nzima korode pastor umukozi w'Imana Vitali hari igera anganiriza kubijyanye n'urugorwa yego ibi ndahiye ukuri ku ijambo ry'Imana nuwa ejo bundi nandi mu kiganiro na Pasi wa Impanuro TV na Samurugendo online na Jerome w'Ibigwi TV ITV Rwanda bagerageje kumuhamagara yanga kubitaba hanyuma telefone ivugwa mwa yaho naje kumuhamagara naje tuvugana nambwa ngo pastor ngo ntundi coding ngo umuntu uzamvugira ku ngo umugore wange ndamukunda ngo umuntu uzamvugira ku mugore tuzajya mu mategeko n'ukuri kwiyo mwijuru vitarakunda Diane na Diane akunda Vitali rwose nkubwije ukuri usibye inzoka yitwa inzoka shitani ariyo nzoka yaba yarinjiriye gacengera urugo rwa Vitali ariko vitarakunda umugore na Diane akunda Vitali rero igisubizo rero reka tugishaka Diane twaraganiriye ndamubwira ati se Diane wagiye mu rugo ukurikiye imitungo iyo ushaka akazi ugashaka amafaranga yawe arambwira testa rubele kwa Vitali haba Range Rover kwa Vitali haba Verity uzi Vitali hari imodoka uze wari wabona mama Vitali mwize taje mu mujyi wa Kigali hari igiye irimo uzi ariko niho zijya kuko ubu ni baraka mu mwisi mikira kuri modoka ndatuza se nkubwiye ndabwira ati hoya ntabyo nzi none se umuntu ubaka nakurikiye imitungo ashingira kuki mu byukuri ashingira kuki naze telefone bakuguriye yo bimeze bite agenda nsubiza byinshi byose kugira ngo none wajye gufata umwanzuro rero wo kuva mu rugo byari bimeze bite ati byari bigeza hari nuko umwana w'umukobwa yambwiye byari bigeza habi mu buhe buryo nyine byari bigeza habi gutyo bati ndas amarido ava ko umwe yabaye intandaro yo byagenze bite ambwira uburyo rwose amarido bamaze amezi arindwi bamuzi itagira amarido bwo mu guteza ikibazo umuhungu arazi ko kwasebe ko bazayazana kasebe ukwe ubwo umuhungu aza kubwira umukobwa ati burya nzayazana ku munota wa nyuma arababwira ati ntayo nzazana abandi nyine umukobwa bimubura shocked atinya guhita abwira iwabo kuko umuhungu yari yamaze kuyabemerera ariko nuko bageze bakigera mu rugo isa aravuga ati fata ibipimo ntabwo mwaba mu nzu imeze ityo ujye kugira ute kuzana amarezo umuhungu aravuga ati cyo ntabonye ku munsi w'ubukwe singishaka ahanga bavuga ati nimba koko ataragishakaga ha yarabuze amafaranga we kugura amayida ku buryo agera mu mezi arindwi cyangwa no guhima no gushaka impamvu uri kumva nongera numva ko umwana w'umukobwa yatse kwiranga muntu yatswe n'umugabo ngira ubwo bagenda no kuregana bagakora inyandiko muri ribuse muri police muri simbizi ariko ibyo ngiyo byabayeho urugo rwa ba Vitali rukenewemo abantu babiri Vitali n'umugore we wonyine kuko ibintu byose batubwira si ukuri urakoze cyane rero baraka yego utari wajya ku ikipe uri gukinamo ntaki iyihe se nyinamo ko ngiye ndi mu ikipe ya Baraka TV ariko ndi mu ikipe mu ijuru nkaba ndi no ku ikipe kuri Baraka nta yindi ikipe ngiye nkinamo ikipe nyine ifuza gukinamo nishigikira ko Vitali afata iya mbere
agashaka abagabo batari indarikwa abagabo bubatse abagabo bazi cyurugo ruvuga hakaboneka n'abadamu nkaba ababiri bakicari na Vitali na Diane se wa Diane hari mama wa Diane hari hari ibintu byimbitse biri ndani ariko ibyo bintu bice kwitangaza makuru ibyo bintu nibyo dushaka urugo rwubakira nagiye numva abantu benshi bashiramo ibintu bya moko bashiramo ibintu byinshi bitandukanye ngamoko ngimwano ariko ugasanga ntacyo bishingiyeho none se jewe sindi umwa DPR ariko se wa Diane genda muze muzega kumba mimi namufahamu namucu ndamuzi bagiye mu byamoko rera yo moko bavuga ndakumba yo moko ntiyayabamo urumva mu Rwanda sorry dufite ministeri yitwa Minugumwe gakumba ntabwo yaba ari umudiakoni mu itoro rya DPR kugira ngo utorwe kuba umudiakoni ugomba kuba uri inyangamugayo mu bintu byose utareba hepfo utareba hirya utareba he ugomba kuba uri umuntu urarama rero ntabwo gakumba yaba ari umudiakoni mu itoro rya DPR ngagiye mu bintu bya moko ahubwo abantu bashakire ibyo tutazi bizwi na Diane na Vitali abantu aba babiri ariko bikanavugwa ko ngo rwarwo rwasenywe n'umunyabakuru mugenzi wa Vitali baranamuvuga bakavuga ngo nizabunishye Brazil Brazil rero ariko uko mbona Brazil twakomeza Brazil hangafite ikibazo gikomeye Brazil nawe baramubeshyera Brazil ikintu cyajemo buriyemo ya magambo Brazil Brazil agira ate yifuza ko Vitali yajya gucyura umugore we yabyifuzaga nkande nkuko twese turimo turabyifuza yabibwiye nde yabibwiye nde yabibwiye jewe wo yabwiye wowe nose uri Vitali umva nkubwire Brazil yarambwiye ngo naramubajije nari nabonye ikiganiro ku isaro TV kwa Elise yego kivuga ngo iki cyavuga kuri kandi cyatambukijwe numvaga ijwi ari baraka gowe kandi uri kamarura amahano wa mwana cyavugaga ngo iki cyo kiganiro mbo isaro TV yego cyavugaga ko urugo rwa Vitali rwasenyutse kikaza n'abanyamakuru bashobora kuba bararushenye oya ikiganiro cyo ninge bagikoze reka ngo sobanure ikiganiro ukuntu kimeze yego naravuze ngo Vitali nta nubwo twamuvuze mu izina oya ntimwamuvuze naravuze ngo ariko hari umuyoweri wiyoboka mana umva nta munyamakuru twumva ngo ikiganiro ukuntu kivuga ninge yabivuze mu ijwi ryanjye naze ngo bano banyamakuru ba gospel birirwa bigira abatagatifu harimo abasenyeye mugenzi wabo munyamakuru izina twavuze wewe wumvise mu kiganiro cyo kwisaro TV twavuze izina ryanjye niba aragiye kurikiye noneho rero sasa kubwiye mpamvu hari hariho amafoto ya Vitali n'umugore wa Vitali nati kwisaro TV nta mafoto ya Vitali ariyo aya ubwo ni ikindi kindi rero reka kwisaro TV nta mafoto ya Vitali ariyo nyuma yaho kwisaro TV yatangira nta mafoto ya Vitali umuntu wese wongera akagikora yego ashingiye kuri icyo kiganiro ni the vibe yongwe yagikoranye na Juste uwa gatatu yaje areze kere kiranuka kabwe twese tuvuga izina ry'umuntu mbo ni uwa kintu mbana mwikese uwaje ari uwa kane yego Pastor Fanny official ni wahise azahitamena umuce abo ngabo bose kubera ko twebwe umva nago dutukana twebwe nago twese tuvuga ngo Vitali baramusenye twavuze ngo mu nyamakuru ba gospel harimo abasenyeye mugenzi wabo nkuko byavugwaga kwebwe ntabwo twe tuvuga ngo Vitali yasenyewe twe tuvuga ku rugo rwa Vitali rwatandukanye twe twavuze gutyo ahubwo abantu bari babibitse mu mutwe Brazil bazaburi iki kintu nabonye abantu benshi baramwanga bacumwanira ngo hagati gahagaritswe n'Imana ntigahungabanywa n'umuyaga nicyo rero wabyumvise musa nabonye abantu kandi umuvumo w'ingurukira ntufata umunyamuntu nabonye abantu benshi bari bamurwaye kuko bahise babizamukiraho ariko nanone ukibaza ntabwo noneho ngiye nkwibariza ikintu kandi ugende ugende ukibaze Diane Brazil yambwiye ko Vitali yisenyera bukwe umurozi nawe magambo warayumvise narayumvise icyo kintu Diane yaba yarakibabwiye none se Brazil yabimenye ate ninde abimubwiye yabikuye ni musaza w'umukobwa ni nyirarume urumva narimbajije nk'umuntu oya Brazil yabimenye ate ni musaza w'umukobwa ni nyirarume
ni se wabo yabimenye ate ku buryo ari ujya gutangaza ayo makuru mu muryango nyakubaha presire asengera mu gatenga nta nyakubaha si president ndakubajije abimenye gana presire nta nyakubaha yirabwe urayemera eh nta gana ntabwa bwana se abanyobora ndakubajije we yabimenye ate oya ndakubajije yabimenye ate urukumba ajya gutangaza amakuru y'umuryango w'abandi nkande Uwe arabizi iki kintu cyakugezaho nti kikurara mu kanwa. Yabikubwiye ate uburyo akunyuza inkuru ya gutangaza urukumva yabikubwiye ate katari umunyamuryango wo kwa Diane yamenye yinjiriye urwo rugo. Banza wumve. Jewe nahamagaye Prezile maze kubona amafoto yacicikanye. Yego. Kuri we. Yego. Ko yashenye urugo rwa Vitali. Yego. Na Diane. Mhm. Muhamagara ari kuwa gatatu ku itariki ya mbere. Yego. Ntiyayifata. Mhm. Yarari mu kasi. Kubuke ku cyumweru. Tariki ebyiri. Mhm. Zuko kwa karindwi nari nagiye kubwiriza kuruhuha nibwo yampamagaye ambwira ko yarari mu kazi kenshi telefone yari yajugunya hano tabaza nti je nshaka kugira ngo aze ku bintu ndimo ndabona bikuvugwaho nibiki biriya bintu bivuga ko washenye urugo rwa Vitali nibiki bivutoka bikomoka bikomoka he ko bivugwa ko ushobora kubukina mu kibuga Vitali yakinagamo umupira we bimeze bite ati n'ukuri kw'Imana pasta barambeshya yego urabyumva neza yego ndabaza none se wowe nk'umunyamakuru wa gospel urumwade pe rusengera mu gatenga yego Vitara sengera mu gatenga abadamu banyu mwese ni abanyagatenga wowe niki wafasha kugira ngo urugo rwa Vitari rusubirane yego arambira je pastor nahamagaye Vitari ntiyanyitabye namwandikiye kuri WhatsApp ngo mu hosting kugira ngo ame audience twicare tuganire ariko kandi nagira uruhare nari kugira uruhare mu gatenga baranyumva abayobozi baho turakorana rwose nari kugira nari kumwe mu bafite uruhare rwatumwe rwa Vitali rusubira ku murongo umva nkubwire ariko Vitali ntiyampaye audience umva nkubwire amakosa Prezile yakoze nari sugurumba Prezile atarakoze akazi keza ntagara akazi keza ubwo yakoze akazi gatuma ashimangira ibyo bari kuvuga nimba bavuga ngo Prezile yashanye urugo rwa Vitali akabatekereza ngo ashaka kubunga ariko ibinyuza mu bashumba akavuga ati ndumva bimeze gutya ikosa yakoze ntago ari gutekereza ko yunga urugo rwa Diane yihamagariye Vitali kuko Vitali aragira ati ni abantu baragira bati kuba uriya yarari inshuti no kwa abantu niko babivuga biri ku mihanda turabivuga baragira bati yaba inshuti na Vitali kubera umugore kugira ngo bazaje bahura ntihagire icyo bitekerezwaho cyane azikari inshuti y'umuryango noneho nkwibariza kandi kabazo rero we nk'umuntu babivuzaho gutyo buretse baraka ntibagirwa wavuze ko wabonanye n'umugore wa Vitali yego nubwo ikiganiro utagishyizeho yego mutakuranye ikiganiro niki cyatumye Vitali amwambura iyo telefone kuko wavuze yuko yakubwiye ko Vitali yamwambuye telefone mukumwambura telefone yamwambuye kumwambura telefone utaranakomeza mukumwambura telefone utaranikomeza ubundi Vitali yishwe n'ibintu adukurikirana baratubera bacabana Vitali yishwe n'ibintu bibiri niba byarabayeho yishwe n'umuntu wamubwiye ko kwasebuke bamwanga icyo ni cyambere icyakabiri amabwire yishwe n'umuntu wamubwiye ko kwasebuke bamwanga icyakabiri yicwa n'umuntu wamubwiye ko Prezile yinjira urugo rwe umuntu wamubwiye ibyo bintu niwe uwasenyeye Vitali okay. Urukumva hari umunyarwanda batatu rero yego yabyaye kibimutera yego abyara gatera abyara namateranya yego noneho umuntu agiye kuvoma amazi asanga yatobamye umuntu aramubwira ati ko yatobamye se ndavoma gute ndavuga ati zamuka mu isokurebe ko yatobamye iyo nusanga yatobamye aho kwica gatera uzica kibimutera kubwiye mpamvu rero sasa Jewe ni mwanda riva ngasanga amarida tara kwe kubichi wazo Vitali urifuti ya nyiranyi kubugiri Unuonu kutileza kute ni mamarida watara muha ye kuburjo amezari ni ngashirata ni mo yabuzu vushamu Vitali sumu gabombuka wanaerwa kukula marito amezari ni ngino gushamu Nila wanya milioni yogu kwa Habu ya gomba ya kubura ama ibi humbi maganga hii magana vili magana tatu Diagura amarito Utechileza amezari ni ngimo gushira Ichini chakanga hii Banza umve Novise Nana nakubwira impamvu za mwambuye telefone. Eh, yimbwiye. Burya yari yaramuciye no ku miryango. Yari muciyeho guteza. Reka da na muryango yashakaga mu rongo. Umuntu wahazaga. Kandi nakubwiye ngo umuntu wishe Vitali ni wamubwiye ko kwa sebuke bamwanga. Oya. Ni wewe se. Umuntu wahazaga mu rugo yari nyirasenge utuye rwa magana kayonza. Ariko bara. Ubu narashatse jo bundi. Eh. Uwo muryango ahubwo giye uwo muryango kutaza mu rugo ahubwo giye numva ari ikindi kibazo. Yego. Naite numva mikindi kibazo utaje sare wabigizemo uruhare warabuciyaho iyo ushatse umugore cyambere tubwire n'abasore mutarashaka ba baraka
Icya mbere uritunze urarya uriyambika ubayeho neza. Nuje gushaka nawe araryi wabo ariyambika nta kibazo afite abayeho neza. Ariko hari icyo adafite. Nawe Baraka hari icyo udafite. N'uyu musore udukurikirana cyangwa uyu mugabo utagira umugore cyangwa umudamu udafite umugabo hari icyo adafite akeneye. Buri muntu wese akeneye mugenzi we. Rero icya mbere ni ukubyara kororoka aho kugira ngo umuntu ajye gusambana b'umusambanyi agenda hariya ejo ukazasanga akwemo n'ibirwara by'ibyorezo runaka. Niyo mpamvu habaho icyo bita gushaka umugore wawe ugashaka umugabo wawe. Umuntu w'umunyangeso utarakomeza gushaka umugabo ku munyangeso twe tubyita adresse kuko nibimubuza gusambana. Umuntu w'umunyangeso gushaka umugore na adresse kugira ngo ajye agira hatani bimubuza gusambana. Nibyo bindi bavuga mu Kinyarwanda ngo kamere ntikurwa na reka. Yego. Noneho rero hakabamo kungura umuryango. Iyo udafite umuryango bawunguye umuryango. Hakaba kubyara mugaheka Imana yabahaye umugisha mukabyara. Hanyuma umuryango ukaguka mukajya gusabane mugasabana mukaguka umuryango ugakomera. Nibwira ko rero mu byatumye Vita arashaka intambwe ya mbere kwari ukugira ngo agire umudamu agire umuryango hanyuma bwo numvise adafite papa yarabonye papa akaba na sebukwe yagisha inama akagenda bakaganira akaba umwana kuri se. Yamara kuba umwana kuri se buriya umubyeyi kuva yari yashatse Diane Vitari otomatikare yarabaye umwana w'umuhungu agakumba. Rero uyu munsi wa none umuntu waza akavuga ngo iwabo w'umugore barakwanga. Uwo ni materanya. Ni magambo. Uwo ni kabice bicike. Uwo nguwo ntabwo ni injiji mbi. Uwo nguwo rwose sinzi uko namwita ku rwanjye ruhande. None nimbaraganire na. Uwo ni kirimbuzi. Imbaraganire na Prezide. Mbo. Yakubwiye ko kuzamo. Babishingira kuki bavuga ko aryamana n'uwo mugore wa Vitali. Banza wumve gye yarabimpakanije. Yarambwiye muri iyi si abantu bavuga ibyabo. Yakubwiye ko bizamo kuki batavuza Rubel. Banza wumve. Nge nta mubiri ngira. Rubel we ntabwo uri umwadeperi. Uri umwadeperi. Uri umwadeperi w'iremera. Nyuma kandi wikunda na twebwe ukatwikunda twese. Wowe nturobanu umeze nkanya kugenda Theogene Nzahuki. Hanyuma Prezile asengera mu gatenga. Vitali asengera mu gatenga. Prezile ni gospel afite ikinyamakuru cya gospel. Vitali afite ikinyamakuru cya gospel. Bivuze iki rero? Bose bashingiriwe mu gatenga. Urumva baraziranye. Bose Isa ntiyashingiriye mu gatera mu gatenga kuki batavuze ko Isa umurongorera umugore. Isa? Amavuta TV. Karinjabo? Impamvu? Karinjabo nta kiganiro yakoranye na Vitali. Hari ikiganiro se Karinjabo yakoranye. Ngo kari akantu mwagaruye ngo ufite ngo umugore ngo mwiza. Urumva? Ariko namwe gusa uko byagenda kose icyo nemera cyose singiye gushinja umuntu uko byakozwe ntanduri ivugira gusa ku musozi. Bishobora kuba hariho byaturutse urukumva nk'uko dushobora kuvuga ibi byose twakumva impamvu yateye biriya byose tukaba twatungurwa tukaba turi guhakana ibyabayeho cyangwa tukaba turi kwemeza ibitarabayeho. Ikigomba kubaho ni iki ngiki? None se twese turimo turifuza ku rugo rwa Vitali rwasubirana. Ni ukuri. Siko tubyifuza. Ni rusubirana ariko ntibice. Prezile yifuje ku rugo rwa Vitali rwasubirana. Ariko arabyifuza Prezile ni se wa Diane, ni se wa Vitali. Ariko ni umukristo wo mu gatenga. Nabyifuza atanga igitekerezo kuri se wa Diane. None se Prezile ajya guhamagara Vitali. Prezile ahamagara Vitali. Vitali yakuye kwa Prezile. None se Vitali ajya gushaka Diane ko numva ngo yavuze ngo arashaka umugore umeze nk'uwa Prezile. Umeze nk'uwa ubwo nawe yaba afite ubwenge butameze neza. Umeze ukuntu nta muntu usa n'undi. Nta muntu usa n'undi. Ushaka umugore nk'uwa Prezile usibye ko muramubeshyera. Abaye yarabivuze urukumva. Urumva n'ibyo abantu bavuga. N'ibyo abantu bavuga abo ngabo bihorere. Ariko abaye yarabivuze nawe yaba ari izo ngaruka ari guhura nazo. Ariko umugore yashatse atameze nk'uwa Prezile. Ariko se bara wowe confiance wawe muzi. Muzi se kwasa neza. Baza afite isura nziza. Wese wasa nabi. Baza wumve nyine. Wajye ni uwa mbere. None se nyine. Nanjye wajye ni uwa mbere. Muri iki gihugu habanza umwe. Yego. Agakurikiraho uwa Claude. Ntabwo. Nanjye muri iki gihugu habanza umwe agakurikiraho uwanjye. Vitali rosa nani. Sorry mama. Vitali hangane. Reka nkubaze nari ntarasoza.
Brazil ikosa yakoze anga ni ya nabibwira Vitali nubwo atanamwitabye we urabizi neza ko bavuga ngo wasenyura urugo rwa Vitali ugiye no kumubwira ngo nimusubirane bikunyuzemo ikintu Brazil ari gukora nimba mu Gatenga bamwumva kuko amakuru yandi mfite nuko umushumba muri Gatenga yamagaye Vitali ngayunge abanza bunge n'umugore uri kumva Vitali akanga kwitaba ariko amakuru mfite Vitali yari itaba mu Gatenga nabikosa mbashinje Vitali ni umugabo ufite urugo. Yeah. Muri kumubwira ngo abitabe muzi urugo rwe iyo mugenda mukamusanga mu rugo mukamuganiriza Vitali katari inzererezi katari mayibobo. Iyo mumusanga mu rugo nk'umugabo mukamubwira muti twumvise ikintu cyabaye hano na gutya. Ikindi shinja Vitali nawe nk'umugabo buri ukunda umugore. Ugisanga umugore yajya ako kanya. Ushaka kubaka. Wita wirukana amaguru. Niba afite ababyeyi. Yarahamagaye. Yarahamagaye. Yahamagaye nde? Yari nyirabukwe yaramuhamagaye. Arisebukwe yaramuhamagaye. Reka da iyo byagenze iyo mama y'umukobwa ntago guhamagara babikirimo. Urukumva nuguhita niruka njayo. Ariga iyo hatabaye mu bindi bindi yo kwasobukwe abari iwanyu. Tugaruke kuri aka kantu. Diane muganiriye. Ni iki cyamuteye gusahura urugo? Yarusahuye ate? Niki bakubwiye yasahuye? Kandi yango yarapaki ibintu. Niki yapakiye muki yapakiye muki kutaganiriye na Vitali ngabikubwire wowe ariko wambiye Vitali wakora rusahuye baraka ntutuye ka kiruhanirwa rwa presidence ya republika niho ntuye ubu ngubu aho muturanye bambona ndi kumwe nawe mu kiganiro ejo nibo babona bambwiye kwa baraka barambwiye bati uzi kuri ya musore mukora ni biganiro duturanye wabyumvise neza uwabimbwiye rero ejo kwa baraka nihaza ikirori azavu wamunaza mugati ko ntakubonye kwa baraka kwa Rubel ko ntakugubonye kandi njye mbona mukora nibiganire rero Vitali ntatuye mwisibo yitwa Vitali wenyine Vitali ntatuye mu mudugudu witwa Vitali wenyine itaraturanye nabantu bamubona zinduka bamubona byuka bamubona agenda bamubona garuka yego urumva abo rero ni nabo babonye na Diane nabo babonye Diane ari gupakira ibintu none nsha nacho ubwo yaramaze kurugiramo none se yari kugenda tujyanye ibintu nyine gutubona urabyumva none ho icyo ndakuvuga ni iki ngiki waba umurokore ubukristo Yesu yaravuze ngo Bibiliya yatubwiye ngo tugere ikirenge muri Kristo mu cya Kristo Yesu ntabwo kuciyambuye impeta akazikuramo ahurumba nta kibazo kirimo yagomba gucyura za mpeta yego akajya iwabo kuko ikibazo yari afite buriya Diane kugira ngo agende iyo umugore avuye mu rugo akagenda abagira ngo umugabo yireke bishe ajye ku murongo noneho yantimba n'agahinda amaranye iminsi byabirutse yabuze habirukira umugabo naza gucyura yego azabirukira imbere y'abantu ikintu cyabayeho kuri Diane cyambere habayeho guhubuka rwose ikindi cya kabiri yakoze nk'ikosa kuko numva ko Diane yarageza atangiye gukubitwa mu rugo na makuru no ibyo rero umva rekansoze gukubitwa simbye batsoze umva soze na kandi kuko ngo na makuru ndi kumva nange simbizi niyo se njya mukubitaga oya ntabi hari ibyo ngibyo rwose nange se njya mukubitaga uko byagenda kose umuntu muzima utarasaze ntago yajya kuva mu rugo ntacyo yamukuye uko byagenda kose umuntu muzima waje gusanga kuko byagenda kose kereka nimba ari ubundi umuntu tuzi uryamana n'umuntu ntaki ntacyagamije uyu uzi Vitali amutse aje kuri kamera eh ugira ngo kutavuga se ntafite platform nka Baraka TV ufite ntafite kamera yavuga araye ndi kukubwira ngo uriya mwana bakoreza ibiganiro bigera muri bitatu bitarasohorwa banza wumve Vitali ntafite kamera buri saha yasohora ikiganiro agasohora ikiganiro asohora episode akabisoho n'urugero nyine ndibona atanga ugira ngo kuba taragira ikintu na kimwe atangaza yego nuko ari igicucu nimba ahubwo reka mugire ni inama urashaka kuvuga ko Vitali ari igicucu kuba atari hagira ikintu uvuga hagira ikintu avuga n'ura mwana w'umukobwa ntagira ikintu ongera kuvuga Vitali ntaba nashaka n'abamuvuga ku rugo rwe n'umugore we tuzaruvuga none se twebwe nitwe twarusenye uko uko bivuga bazavuga ibyawe bande bazabivuga nimba baba bazabivuga nase nge nzabyanga nimba baba bazabivuga none se niba tayibona bazabivuga icyo bazikubona kuri iyi gospel icyo bazikubona kuri iyi mihanda
nta museke ugoro yuhari nawo abantu bashaka baje bicize cyangwa kuvuga abantu kuko uyu munsi uvuga umuntu cyangwa bakavuga ibyawe bakavuga ariko baje bitwarika nka abandi bamaze iminsi bambira ngo se ngo wabaye ngamashusho ngo ya president ngo yambaye ubusa wowe kuri umusazi unyaka amashusho ya president yambaye ubusa ninge umwoza ninge umukarabya muri douche umuntu wese yanditse ariga basaze ngo waduhaye ngamafoto ya president ngo yambaye ubusa non avano, non gli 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 avano, nese president yambaye ubusa kugasoze n'umusaza none se ahubwo abo bashaka iyo foto yambaye ubusa hoya ndi kukubaza ndayifite urabizi yesi nogana na president ngo nabonye ifoto yambaye ubusa we uvuga ko nyifite ubwo na makuru nakiriye ku muhanda umuntu wayagwa uzamubwiye ko ari umusaza muntu wabimbwiye ngo ari umusaza yego musubiremo ko ari umusaza byumve muntu wabimbwiye yanavuze ni kumva abantu ukuntu bagira navuze ngo abantu mujya kuri social media mugahurirayo n'abagore cyangwa n'abagabo akakwaka amafoto yawe yo kwishimisha cyangwa video yawe yo ari kwishimisha ya wambaye ubusa nimba ufite ubwenge buzima ntuzaje ubitanga kuko urabimuhaye yo mushwanye arabitugarurira nyine ni bya bindi umunyarwanda yavuze uwo mutagendanye ntiyabara kugenda buke cyangwa kugenda kwihuta uwo mutasagiye ntiyamenya kuzi kurya cyane cyangwa urya njye umugore uzama amafaranga wa diaspora ntazanya ku bwambure bwanjye ukanga sinzabanyariye rwose none se ufite ukeneye fiances ukeneye fiances maze kize nkeneye umuntu w'impamo amafaranga none se kuvuze ku mugore uzagusama amafaranga ntazagire uzama amafaranga hari abakeneye kwisimisa kwishimisha eh babyita kwisimisa bo kwisimisa oya ino umuntu ushobora kuvuga ati nkeneye umusore mfasha none nange rero ndi bari ibyo naje wafashe uko uritari gutanga ubwambure oya cyazi kiraje kiraje kandi gutese niba ntara gutanze mu myaka 10 imyaka 10 zitambutse ntago bagufasha bafasha asoye urashaje ntago uje ubona abasaza batwara za rukurana kweri uzi ko umusaza ukuza ari uzi gutwara rukurana bye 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 akayivuta akayikora hanyuma pase akazamuka umusaza yemere ikintu namaze kubona mu ikese nabonye ko Brazil yararwawe yararwawe n'abanyamakuru kandi ubwo umwana w'umusore utandusha guhinga umushiki ntago mbizi ntago ndahinga ntago yigeze mpinga uzi yuko ikintu namaze kubona mu ikese ahubwo Brazil yitonde kuko nabonye afite abanzi benshi banamuhitana ntacyo bazamutwara ntacyo oya abantu bo ni babi na abo ni aba YouTubers nabanzi b'iminwa y'amagambo ariko sabanzi bo mu bikorwa niko bimeze bari umuntu akwanga gusiga undi kandi ugize abanzi benshi abanzi benshi ni benza kuko ndabakunda ariko nanone iyo babaye benshi cyane bagakabya bigira ingaruka buriya rero muri iyi si gusa nani nyine gusoza ntitaye nibyabaye na system bona yuko abantu bari bamubitse ari benshi bari barabuze uko babigenza uko bagahita bafatiraho ikindi cyakabiri nabonye bishobora kuba ari ibyo bavuga ubwo nawe ifitiye gihamya ari byo yakigenzura ikindi navuga kuri Vitali n'umugore we Diane ntago mbifuriza gusenya umuntu wasenya amazi amezi atandatu yubatse babikwifuriza yaba ari umugome yaba ari n'umwicanyi icyo namwifuriza ni ugusubirana n'umugore ariko nyine uko byagenda kose bombi bakigenzura mu rugo ibyo nande kuvuga natangiriyeho mu rugo akora ubwenge iyo ufite ubwenge usaba Imana yo kwihangana iyo ufite ubwenge urababarira iyo ufite ubwenge uca bugufi iyo ufite ubwenge ukora ibintu byinshi bitandukanye naho umuhanga yumva ko ibyazi ari ibyo nta bindi abashaka kongeraho nta kosa umuhanga ntajya kosa niko avuga ni ibintu byinshi mu rugo rero hasaba ubwenge ufite ubwenge umenya ko ukosa iyo ufite ubwenge umenya ko mugenzi wawe yakosa ubundi yabo byaba mukabihosha mukabigenza neza yego ariko bara muri iki kibuga turimo cya gospel wowe uhagaze mu ruhe ruhande ku ruhande rumeze rute ari Vitali na Diane urahumaza ikipe ndi gukinamo njye ikipe ndi gukinamo ni ikipe ndi gukina mu makipe atatu ni mu ya Vitali ni mu ya Diane ni mu ya Prezida bose nta numwe nifuriza ikibi ubwo nababwira ngo bose bigenzure kugira ngo gahunda zigende neza buriya
nteka ko nta muntu wakishimira gushyira mugenze ku Karwanda buriya rero muri iki kibuga yego muri iki kibuga wundi iyo ndebye abakinyi muri iki kibuga yego naba babiri ni president na ni president na Vitali kandi noneho dukuye amaranga mutima abadeperisi benshi Vitali afite abasabu bakiri bakeye ariko iyo ndebye nitegereje Vitali arusha abakinyi Brazil simbeze ibyo ntago Brazil ikintu nakubwiye cyo uko impamvu nkubwira ikintu nakubwiye kuri teka guhora gutsinda ikinyoma ubwo se ushatse kuba kukura rukwane kuri nuko kwa Vitali ushingiye kuri impamvu icyo cyashaka ko ari amafaranga ya kwa Vitali yabana yayampaye se hubwo ushaka ko ari amafaranga ya Vitali noze jiste ne bavuze ati isagije bose ari inshuti zanye ndababaye ati ngomba mbonye amafaranga ko yavuze se ko taze nyine Brazil yababaye ate kandi yamwise inshuti ye kandi bataziranye yavugaga Diane na Vitali icyo navuga cyo ni kimwe ntabwo ntwashyigikira ko Vitali na Diane basenye ikindi abantu babagabo yego Paul yavuze ngo mbese muri mwe nta basaza bari muri mwe nta bagabo baba muri mwe rero uyu munsi wa none muri ADP nta bagabo barimo nta bagabo bafite bijunja n'ijambo ariko wowe wijya kureba abagabo barimo ese banyira ubwite babagabo basanga bo bafite ubushake ese arega kuba abagabo baba barimo bagasanga badafite ubushake ntacyo byatanga Pasteri wowe nubwo ahangaha Yesu ureba ahangaha ndi eh ariko wambaye gapira keza ni panano nziza yego urakoze cyane n'amasogisi meza yego urakoze ka confetire uba no nge no afirime hasi urukumva ubu ngubu bizasana no muntu ta umuntu kunateye ubu dufite inzego za hano mu Rwanda yego ikintu nashaka nagikora kubwa amategeko ariko kintegeka nkagikora ariko sina n'ubundi naba ngikoze ntagishaka urukumva rero buniya kandi ikintu kijya mu mategeko kuko byagenda kose niyo mpamvu nubwo dufite amategeko ariko bayakoresha iyo twigize ibyigenge ntago leta bayifuza ko twagengwa n'amategeko oya nta nubwo babishaka ntago babishaka rero iyo hajemo ni ukuvuga ngo iyo bankoreye ikintu nifuza iyo bavuze bati hari hagiye kujya umudugudu bakabaza abantu batuye ba Rubere tese inzino tugiye kubaka muzifite ubushobozi tukavuga ngo yego ibyo bintu babiciye mu mucyo ku buryo umuntu wese azanyurwa akavuga ati gutya nagutya ariko iyo baje babitegeka hakaza babandi ati izi nzu ntago twadufite ubuyobozi bamwe bakagenda abamwe bamwe bagenda ku mpande bakijundika ubutegetsi nubwo batabivuga bakavuga gutya na gutya ariko abahayemo ako kantu rero umuntu we mu rugo ntago akora amategeko ubwumvikane abo basaza niba bamo muri ADPR bakabamo mu ruhande rwa Vitali bakajya kunga Diane wenda Diane wasanga adashaka gusubirana na Vitali wenda wasanga ariko nkubwira ikintu kimwe none wenda wasanga Vitali adashaka gusubirana na Diane ngiye ikintu kimwe jewe nubwo turamenya niba banyirwe bwite nkubwira ikintu kimwe kandi abantu bari kamaranga mutima yego ntabwo Diane Diane yatangiye akunda Vitali yego bageze hagati mu bukwe nubwo bakoze ubukwe yego bakoze ubukwe Diane adakunda Vitali batangiye barambagizanye urabizi neza se katamukundaga iyo tu reka Diane mumvugo buri ushaka ko umuntu uko avuga ugahita ubikwega byose ariko banza wumve nimba byabikorwa icyambere harimo ko Vitali yateranye amagambo na Sebukwe ibyo jambo Diane yararivuze ariko urukumva ko ntiyamwanze byo kumwanga yamwangiye ibikorwa ese ibikorwa kwa ibikorwa katamukubise ntabwo twari turi muri ubu ubwo wowe wateranye amagambo na Sobukwe umukobwa urukumva ukabudateje ikibazo ku mukobwa nyine nibyo nakubwiye none ubwo wateranye amagambo na Sobukwe Vitali yoro muhungu wanjye na uhegoranya n'umubyeyi umva na mahano nge ni president nahita nguca mu gihugu kujya gushogoranya na Sobukwe cyane nyoko bukwe baza umve nago nari impari ngo menye ko byabayeho ariko umukobwa arabyivugira nibyo umukobwa avuga nakubwiye ngo Vitali nawe mutsaje akavuga yego ibya Diane byahita bisibangana mu kibuga yego buriya urega ni ubanza uwaregera kumva ureza afite agahinda ariko pastor ariko wisobanura iyaje pasteri tutarakomeza tutarakomeza yumwe ngo Vitali ntiyaje mu itangazamakuru yajemo mu buryo butari directly urukumva kuko none si ibintu byose by'amarido n'amasafuriya n'ibiki byose byaje bivuye mu rukobo kwa Vitali
uko byagenda kose ababivugaga bitaratishimiye ko bivugwa cyangwa atabigizemo uruhare mu kuvugwa nababibonye nababibonye safari ntabizi kuva AZ none se nimba bizi ntago yakabaye we abishyira hanze vitari ariko umubwira ati ibyo bintu uru gushyira hanze byazanse bya cyangwa se bikansenyera bikureho vitari nzika bibwiye fani fani ntago yabyanga ariko byose dukora ibigano byose dukora abantu babitubigukujeho wabugikora Baraka TV kintu se nabyo nkuraho eh hari byo kuraho nyine ariko urumva iyo bintu byaje muntu ze mu matamatama fani yaje gukuraho urujijo yari kuragaho ninde wari wamutumye urujijo rwashyizwe fani yaje gukuraho urujijo nka ryaje muri vuga ngo icyazanye Yesu kwa kumana yarukuyeho hatumwe nande ninde wamugenga kuraho urujijo yatumwe n'umwuka wera w'Imana oya oya umwuka wera w'Imana ntago yubakire ngo kuri YouTube zasenyotse umwuka wera w'Imana Mukaya imamateranye eh nose yamukoresheje niki cyacu kuri Sediani asa n'uwimanda kuri Pastor Fani cyane ntaho Pastor Fani ari ushenye urugo rwe rwabitarise kigano ntabwo cyumvise se waracyumvise kigano yakoranye na Isaac Rinjamo ku Mavuta TV yibanze kuri Pastor Fani sana bivuze iki rero bivuze ni barebe icyo apfana bareke icyo bareke icyo apfa ni batangira urugendo rushyashye ahubwo noneho bavuge bati ubuturize isira twose ntabwo tuzongera kotwa n'isi hanyuma buba ku rugo rwiza Vitari nafate iya mbere haboneka abantu babasaza kandi gakumba nawe abe open bigisha umwana bigishumwe ariko ubundi kera habaga abanyina senge babana nyine amakosa urukumva amakosa Diane yakoze ikindi numvisemo Diane yashatse ikintu gisa n'ikibi burwango hagati y'umuryango we n'umuryango wa Vitari avuga gute aho yavuze ngo Vitari yanze Marene wa Diane mese urukumva ariko ahubwo hari uwo Vitari yashakaga ngibyo byaramuriye cyane ariko urukumva ni ya makosa ariko reka nkubwire pastor sibyo ngenzi imiryango myinshi z'imiryango myinshi z'imiryango myinshi yajyaga kubana umusore akizanira Marene nawe ubwazanye Marene wa undi nyine mu rugo uza mu rugo akikorera ibyakora umugeni nawe yazopaya ati ni Marene nta kibazo nimba umukobwa yatekereje kuri Marene wowe ukajya kuza nuwawe pastor cyase kibazo nge nzano byashenye urugo urukumva umusore yazaniye umukobwa Marene maze kumuzana nahubwo ni wa wundi bari basanzwe bagira ute badondana urukumva binyesebura amaze kumuzana umugore nawe akajya hariya mu byomba akagira ate ati mugabanye ari kumwe na Marene aza kuzabafata baryamanye uwo mukobwa yashatse Marene sibyo none urukumu muhinduruza uzano wawe kubera iki ako buri ari kankubwire ubundi gituma abantu benshi Marene ubundi ashaka mu buryo butandukanye harushaho kuvuga ati Marene w'umukire uzabasha kuza kudusura ubwo wabyumvise n'uburyo ndimo ndabivugamo yego haruvuga ati Marene n'umukristo yego n'umuntu wacu dusanganywe nubwo ari umukene ariko n'umuntu tuba ufite ibitekerezo muri twebwe n'umuntu wakuba ku rugo rwacu uwo numwe wa kabiri ni wawe uravuze harabareba Marene kubera ubukire n'umukire aritwara ikindi kandi afite n'ubushobozi bwo kuza kudusura umuntu mbese wo kubaka icyo bita izina wabyumvise abo rero nuko rero urwo rugo rwose nta rwose nawe ukaba wubatse nyine ugasanga rero hari nundi nanone ubuziranye n'umuntu ku giti cye personal kavuga ati uriya niwe nemera nge rero umva nkubwire cyane ibyo rero umva si umva nkubwire cyane mitamo navuga ngo uyu ni pare wanje nge guhitamo pare mitamo umuntu niburi mu rugo mvuga ngo uno muntu afite ari ukuntu yashoboye urugo urikumva icyo bitaka utazana karande kuri wowe yego ngahitamo umuntu numva ibitekerezo wangira inama ngira inama nkungo hari nk'umuntu twicana w'umugabo kavuga ati eh tumuntu nkawe rwose jyurya abana nkungo mugize pare naba ngendeye abana bari ukaba birasuka bashobora mu kanwa nkungo mugize pare imana rwose nta nubwo yazamijuru urikumva pare w'umuntu ari kugira umukobwa abasore bari kurwanira kandi nange nago nari kubindaye naga nari kubindaye urikumva pase rero pare na Marene nimba ibyo bintu byarabayeho ayo nama kosa Vitari yakoze mama bitangaza n'indifuza akazakubera Marene azabe Marene w'umugore wawe oya no umitira Marene uzikubaye nk'umugore wageze umbwira ngo wamuje ngo n'umukobwa ngo umukundira nkajya mugira inama mama bitangaza wabanje ukayigira abana bawe Marie Claudine ndifuza kuzama Marene w'umugore wa Baraka ntabyo nshaka umugore wanjye afite Marene we azashaka Marene we
uri kumutwerera asabantu atanaze kugira ngo bigende bite. Wese ntubazi. Nase kuba mbazi nge wanjye arabazi azazano nanye nzazano wanjye nabazano. Ngenza kwera pare. Eh oya no vera nkikara we nzahitamo. Cyangwa pare wawe ni sarongo. Mu izina rya Yesu. Pare wanjye abumupfumu. Cyako anyemereye imodoka izantwara mu buku. Eh. Yavuye witenga izantwara mu buku. Yari kwemereye. Yari inyemereye. Ni ni uzaje ni na uzawitwaye. Oya, nta modoka nakicama yirimo. Azayohereze ntazaza mu bukwe. Kaze muhabagara bibubwe. Oya, narabi nose kiganiro ntaza kucyumva. Azaza mu bukwe imodoka azanzishakira no mushoferi. Oya, abashoferi arabifite. Nta kibazo. Apfa kutazayekanagiramo kuri uwo munsi. Kubera iki? Ngiye no kwireba sambira ngasanga amaze kuyijyamo. Uzahita nshaka ine. Pare mufite vangura rikomeye. Naga rivangura ivangura gute se? Abasaza mu buke bwanje nimereka azananuhera amafaranga menshi. None se cyambere uzaba wicaye mu modoka ye. Hanyuma ikindi. Iyo modoka ni ya Sarongo. Yego. Ni modoka yiwe. Ashyizemo inkoni yajya se ya nkoni yajya yirambitse basi mu matapi. Naye bonye ntago byavamo. Ahubwo nangiye gukora ubuke bwa gipfumu. Naye bonye ntago byakunda. Hai ngo mwagera imbere yageze ikavuga ngo rupari naitanochesha hagarara ndatabujara gutegereje icyo gihe wabigeze ute naitanochesha naitanshaka indi modoka byihuse ahubwo icyo gitekerezo nzanabireka ahubwo nzavuga ati amafaranga njye nzavuga aho amafaranga njye kwikodeshereza Ego bise bihinduka. Nawe ni passe tugikomeza. Reka dusoze ikiganiro. Dore kigize isaha n'iminota. Reka dusoze ikiganiro ariko tubwire abadukurikiye ku mande zose. Mbere na mbere uri umukobwa yahukanye mu muco nyarwanda ntago yicyura. Yego. Turabanza tumenye nimba vitari yagize ubushake bwo kujya gucyura umugore. Niba baranze ka mucyura kwa sebukwe nabo babafite ikibazo nabo bakisuzuma. Niba vitari atarajyayo. Yari impamvu imutera kutajyayo nayo. Yaba yumvikana ubwo nyine tukamwumva kuko ntakundi ntawanga ibyiza arabibura yego ngo atabikoze soko ataba bishaka ubwo haba hari indi mpamvu yindi ikindi cyakabiri nabwira ADPR Gatenga nuko nabyumvise ngo batumyeho Vitali bashaka kumwumvisha no kumushyiramo makosa atakoze cyangwa se atagira icyo rero nicyo kibazo cyo bareke kujya ntago tubizi nibivugwa biravugwa nyina ariko ngo byabaye nibareke kugira uruhande bajyaho barebe ikibazo nk'abantu bashaka ko abana babo babana barebe ikibazo aho kiva n'impamvu yacyo ubundi bunga abana bacya batagende ko isewa Vitali ise nsebuka na nyina bukwe ari aba aba diakoni bashaka kujya mu ruhande rwabo cyanze batagendeye ibyo bashanzwe bashyira mu n'iryo torero bya 10 n'amaturo babaheza bavuga ataba n'abantu b'ingenzi bacu tugomba kubaryamaho nibareke kugira uruhande baryamaho ahubwo baryame kukuba ku muryango w'abana n'icyo ngicyo nababwira sibyo yuko buriya njya nkunda no kubibwira abantu buri itorero kujya mu mirenge tubijyamo by'umuhango ntacyo bamaze mu kutwubakira urugo buriya Diane na Vitali nibicare bakemuri byabo hatajemo nizo za ADPR hatajemo nababyeyi babo ubwabo bicaye bombi bafite igisubizo cy'urugo rwabo urabona Diana akunda umugabo wese Diana nabona akunda umugabo we ndabona akunda umugabo we simbizi birashoboka ko yabamukunda cyatamo wese muganiriye wumvise kugira yambwiye ko amukunda yakubwiye ko yiteguye gutaha se yakubwiye ko yiteguye gutaha yego mani habwe icyubahiro umugabo agiye kumukira yataha Neza. Neza. Okay. Gusa urukumba hajemo ibintu byinshi n'abase bavuga bati yacyagwanyije na data bokwe. Urukumba ku ruhande rw'umuhungu. Bacu mugari mu Kinyarwanda ngo zitukwamo nkuru. Byose buriya Vitali inama twamugira nabo n'iki kiganiro kandi nimbira ko ari bukirebe. Ubu nta kandi kazi gahari nawe ubu amaso yuba abahanzi ku kiganiro kureba aho ifoto yiwe n'umugore we ziherereye. Nibwira yuko rero nawe nabona iki kiganiro nibindi twaba twarakoze atekereze ashaka abantu bakuru bamugira inama panisoresore yego hanyuma bamugira inama ku buryo gusa tutari twanasoza ntabice mu ijambo ikindi kintu nabonye Vitali nabasho yigenzure ashaka kuba afite abajyanama batari beza Ntawamenya buriya kuko imbere y'uko ibyo biba na Diane nawe kugira ngo ahaguruka agende nawe ntihageze abajyanama beza kubera ko yageze abajyanama y'ibyo bigira
Diane kwa atahamagaye Pastor Fani umuntu yarazi kugenana na Vitali ngamubaze tariko Pastor ndifuza kugera mu rugo usanzwe subize ko Pastor yarasanga avugana na Diane inde ashobora kuvugana arega buri areka mugiye kuba wa kuba nje mfite inshuti kuba wowe inshuti yanjye nibisobanuye ko ninza n'umugore uzaba inshuti nje nshobora kuzazana umugore wanjye wowe inshuti yanjye yareba akavata bundi wabaye inshuti na Claude gute ariko reka mugiye wabyumvise Pastor Fani urabona n'umudamu kuze n'umudamu ufite experience mu byurugo buriya iyo bamuhamagara ego kandi nukuri kandi nkubwije ukuri arega nje uzi ikintu mbibona se buriya wowe uko mfata ibintu nuko bifata biratandukanye sibyo nkeka ko uko Vitali afata umugore wiwe cyangwa se uko Vitali afata abafani sinzi ko ari ku mugore wa Vitali afataga fani kuko yako turabantu uko byagenda kose wowe n'umugore wawe muratandukanye abantu wita inshuti zawe nugira umugisha bazahuza n'umugore wawe ariko ntago ari igisobanuro cy'uko inshuti zawe zizaba inshuti n'umugore wawe kuko asho genshi bora kubangena nawe umugore wanje ntambuze kugendana nawe ariko bitavuze ko azakugira inshuti rero sinzi nge nabanza nkamenya ku buryo Diane yafataga fani kuko wabigarutse uravuga ngo Diane urukumva yafata fani nk'umuntu waba warashenye urugo rwabo siko bivuze wasanga no kuba yaragendanaga wasanga no kuba fani yagendaga na Vitali bitashimishaga Diane ibyo nakubwiye rero urukumva oya wise kandi kukubwiye turi mu kiganiro wasanga uko Vitali yafataga fani atari ko Diane yamufataga wasanga Vitali kugendana na fani byabazaga umugore we urukumva akaba abanyamakuru Albert nkubwire umunyamakuru uri murekereza nawe mu cyerekezo cyo gushaka abanyamakuru namwe keshi abenshi muri imwe imuha umwanya abagore banyu ya nkuramo nose ubu ngubu ure kino kiganiro kikirangira ndahita mpamagara fiance ntabwo isa yashira ngukuremo eh rero ndabagore bacu umwanya guteze banza wumve eh nzi umunyamakuru umwe uburi wabaga muri Kigali akabwira umugore we ngo arimo yagiye gukora ibiganiro mu ntara kandi ibere muri Kigali ngo ari umusambanye Urabyumva neza? Yera bivuze iki? No ndabesha so ntiyari umusambanye mbizo kuri. Mbo simbizi. Ya passe. Ikintu nkwangira ni kimwe gusa. Yego. Nushaka uzayinyangire bibiri cyari tatatu. Yego yego yego. Uzankunde. Unkunde uzankunde ariko urashaka ko mvuga ntabwo nagira. Urumva rero umugore kuwa mbere nta kubona kuwa kabiri nta kubona kuwa gatatu nta kubona kuwa kane nta kubona kuwa ubufite abandi bakubona uko kiba ryari ubufite abandi bakubona ibyo byose rero icyamukuye wabo Diane buriya nase Vitali ntiyabonekaga banza oya birashoboka ko yabonekaga nyine ariko ndimo ndavuga muri rusange ni impuguro nange ndimo ndahabanyamakuru nange ubu hari abandi bashobora kuba bataba pasteli kandi ntabwo twabuze abantu kutugira inama ni byiza gutanga time umwanya iyo abantu batena wawe umwanya riri utabonetse kandi umugore ukamuha umwanya ukamubaza uti sheri nta kibazo ufite se urumva nta bintu twaganira kandi ukabitekerezaho ubwa ukabimutekerereza kugira ngo abone kumuhaya umwanya kugira ngo akubwire icyo ari umwanya uburyo ari yabuze icyo yakubwira umwanya wo kukubwira kikaba kirabonetse ukaburabonetse rero saburi ya mwana w'umukobwa Diane ni yisubireho atekereze urukundo rwe na Vitali atekereze ko yarambagijwe na Vitali ntiyinyuzwa inyurwa hawo ni umuntu wamubwiye ngo ndagukunda Vitali niwe wabimubwiye kandi yemerera Vitali hanyuma ikindi Vitali ibyo byose bacumbaga ni mu kinyarwanda ngo utaribwa ntamenya kurinda Vitali ubu ngubu azamenya kurinda yego urugo ni rusubirana Diane azamenya kurinda urugo ni rusubirana turifuza rero ko basubirana bakubaka urugo rwiza bakabyara bagaheka bagatunga bagatunganirwa baracyari bato cyane bazagira kure na batsinzi bazakora ibikomeye bazagira ku bikomeye ibyo ababyeyi batatunze babo bo bazabigeraho bazabitunga amen ariko icyerekezo nifuza Diane nafate iya mbere kumva ko agira ibyo yibagirwa asingira ibirimo n'umubyeyi dukurikiye wese ajya myaka yashingiye umukobwa agiye ku musore ajya myaka agize abana nimba yarafite abana batatu agiye yongeramo n'umusore aba umwana wa kane noneho umukobwa najya ku musore akagaruka iwawe
na makosa gutuma umwana aryama mu nzu rimwe kabiri cyane rwose taramenye cyapfuye n'umwana wawe wundi uri kumva uvuga uti na makosa na makosa buriya gakumba ari guhamagara Vitale arabyemererwa ijana ku ijana akanajya no mu rugo akamubwira uti nshaka ko bino bigira rero muzere gakumba ari amakosa ya Diane ari amakosa y'ababyeyi be ari namakosa ya Vitale muzere ka tugusabe macu mwari byarwanda ngubyaye nabi asekwa nabakwe ntabwo rero twifuza uwo mugani birakagenda bihere iwawe ga muzere gakumba bikagere ariko turifuza ko nk'umwadeperi nk'umuntu ufite doctrine za DPR ndangaciro za DPR zitakistemera divorce ntukemere ko divorce igeri wawe mu rugo rwawe ba oya su gupfa hari n'ibyo nabyo tugenderaho ubukorode niyo nzima hari byo korode niyo nzima yakora ariko hari byo pasteur atakora pasteur niyo nzima korode iyo haje mayo mazina ngai hari byo atakora iyo hajemo rero kirazira ni ndangaciro z'abanyarwanda hari byo umunyarwanda wese atakora mujye muwe mwese gushiraho amadini yacu mujye muri ndagufunga tujye muri tujye muri kirazira ni ndangaciro z'abanyarwanda we wandike ngo pastor Koroza afunze umunwa Robert nago byakunda nago wafunga uyu ngo ni imana yafunguye kugira ngo ninge nago wafunge nago byashoboka yego rero Arubeli yego ndasaba yego imana iyo mwijuru iyo dusenga ikatwumva yego igenderere muzere gakumba isanga umukobwa we n'umufasha wa muzere gakumba bama Diane hanyuma bashira ibintu ku murongo Vitale niba urebe iki kiganiro Vitale ndamuhamaga ubu ntakita abantu oya nama imbere mu masengesho yiwe Vitale ntakita abantu namwambiye kubita nabihorera uko rimwe na rimwe abazi ngo baramuhamagara mu biganiro ntababishaka ariko rwose umwuka w'Imana inshuti n'abavandimwe badukurikirana hirya no hino diaspora rwose mufudufasha amasengesho turi mu gusengera Vitale umugore we Diane basubirane nicyo cyifuzo nabo banze bisengera renga utasenga hanyuma isakari nije mu cyo ngusaba episode ya kabiri n'ya gatatu zihorera ariko ni warazimufatiye niwe wazimufilimye ko no numuvuga ngo hari za gatatu n'iza kabiri kuko buruko hazindi buruko haze episode niko haza ni inkuru nshyashya basi urakoze cyane wana ngumugisha yego ndagushimiye ndabyanze asaba urakoze kibro sa urakoze nawe kudufilima kibro turagushimiye turagushimiye mana ngumugisha telefone ya 72 akose ntuyize ubu ndashyiraho nakibaza 72 51 97 078 51 1597 nabo ndengo mari impungenge ntago ari uzambera pare rwose oya murakoze mana mumugisha ntabwo ari jyewe uzakubera uzambera pare ariko nzagusabira eh nzagusabira uzansabira nabyo ndaza kubyiga aho nzaguye igisubizo urabyiga mu kwe bwanjye aragomba kuzaba kunsabira uzama des kunsabira uzanyishyura kujya ngusabira yahubwo n'iyo uzishyura wagiye wishyura gera ngo hayo mpera ngo hazagutera ubwa kabiri kandi n'akizagutera hanyuma gusaba sa murakoze cyane asante sana sawa sheri wa Baraka TV wa Arubeli nawe turagusuhuje umugisha w'Imana ubanza ntagajya rebe biganiro ryo muhamagara nimushaka kumusuhuza oya muhamagara imubwira iki karaho aturuka matiko se yego ngo se waba kwiye nimero ze wamuhamagara umubaza iki n'umugore wawe duhuriye mu nzira se nagwa mumenye nagwa mumenye sawa.